Ndabasuhuje kandi mbahaye ikaze mu kiganiro Menya Guteka, ikiganiro mukunda muri benshi, twigiramo gutegura amafunguro atandukanye, ibyo kurya, ibyo kunywa, aho wabifatira, ibyo byose nibyo twigira mu kiganiro Menya Guteka. Ntabwo mba ndi njyenyine, mba ndi kumwe n'abantu batandukanye batwereka indyo zitandukanye, by'umwihariko tureba bya bindi mutari musanzwe muzi, murabizi buri munsi yego turateka. Ariko se uyu munsi ni watetse ibirayi ejo gateka umuceri rahera ko ejo bundi tongera gateka ibirayi niyo mpamvu rero ikiganiro Menya Guteka giye ari kugira ngo na bya bindi utaruzi ubashe kubimenya ubigerageze mu rugi wawe ubundi ujye uteka abiryohe ndi muri CD Ruhango ikirezi ndi kumwe n'abanyeshuri baho baraza kutwibwira hanyuma uyu munsi mu ndyo bari budutegure nabonyemo inyama kandi murabizi ko ari inyama ibintu biba bimeze neza bagiye kudutekera indyo baraza kutubwira izina ryaryo ariko reka mbabwira yuko mu bintu bagiye gutegura hari inyama nge nitwa umufasha Fabiola ikiganiro nimenya guteka hanyuma rero uyu munsi nazanye na sauce tomate asaba muraza kumenya uburyo ikoreshwa gusa reka mbibiri banga mbabwire ko ari sauce tomate ushobora gushyira mu biryo bikaryoha bigahumura bigasa neza ikindi ni umwimerere karibu rero mu kiganiro dutangire twinjiye mu gikoni nyirizina ndi kumwe n'umusore n'umukobwa bagiye gutangira batwibwira batubwire umwaka bigamo kuko nabwiye ko ari abanyeshuri ladies first bite ibyiza amakuru meza witwa nde witwa Mugeni Wes Miriam ni Garevo 4 F&BO kuri wa muntu utaze F&BO ni iki ni ibintu bijyanye no guteka na service yego ikaze mu kiganiro murakoze cyane nawe watwibwira murakoze mazina yanjye nitwa Ndahiro Gisa Frank ni garanje muri Evo 4 F&BO Frank amakuru amakuru ni meza uri tayari uri en forme mu kiganiro yego aha hanyuma kuri uyu munsi mugiye kudutegurira indyo yitwa gute cyangwa se ni indyo imeze ite tugiye kubategurira uyu munsi recipe yitwa beef escalope iraza kuba yiganjemo inyama z'inka nkuko mubibona hano dufite olive oil na amavuta tukaza kwifashisha n'urusenda dukunda kurwita black pepper hano turaza kwifashishamo na miti hama ni inyundo ikunda gukoreshwa tugiye kubaka se kandi oya nuko nyine tuyita hama kuko imeze nk'inyundo ikoreshwa mu buryo bw'inyama ahangaha dufitemo ibirayi sinzi niba babibona neza dufitemo ibirayi tukaza kwifashishamo n'amavuta inyanya ndetse n'amagi hano na za nyama nababwiraga tukaza kwifashishamo yego ni zinka hano tukaza kwifashishamo ni farini na bread crumb kubataze bread crumb ni umugati useye cyangwa se ni ifu y'umugati anga harimo n'umunyu ndetse n'ibindi bikoresho nk'ibyuma na cutting board yego okay ni ibyo ngibyo gusa yego ni ibyo ngibyo ku muntu ugiye guteka indyo nk'iyi ngiyi wamubwira ko bizafata iminota ingahe ku buryo ifunguro riba ryabonetse iminota 30 ifunguro rishobora kuba ryabonetse aha urakoze cyane ubu noneho ndabona ibirungo tugiye gukoresha twamaze kubimenya reka dutangire igikorwa tumenye ngo se ibi birayi baraza kubivanga n'inyama ese barabiteka bufiriti ese biraza kuba bitukura biraza kuba bisa umuhondo ibyo byose ni amatsiko dufite ku ndyo y'uyu munsi duhere kuki tugiye kubanza dutangire duhere ku nyama tubanze tuzikate mu buryo turi buze kuzikoramo dukomeze n'ibindi bikoresho muraza kugenda mubibona yego turabanza tugakuraho utu duce tudakoreshwa aritwo utungutu tw'umweru mubona hanyuma nyuma yo kuza kudukuraho tukaza kuyikata muri forme dushaka kugira ngo bize kudufasha mu buryo bw'imihira yayo ndetse ibyo bikaba binadufasha mu kwinkurizinga texture cyangwa se n'uburyohe yego muri ya shape twe dushaka kuza kuzitekamo hanyuma mu gihe ugiye guteka indyo nk'iyi ngiyi bisaba inyama ngo ibiri roti cyangwa no kumva ngo ushobora kuyikoresha
Imvange harimo n'amagufa? Oya, isaba ko ari roti. Niyo mpamvu twitwa twita beef fire. Yego. Iso ni inyama iterimo amagufa. Yego. Hano twe tujye gukoresha bwa buryo nababwiye tujye kwikatamo turakoresha inyama eshatu. Yego. Ni ukuvuga ngo si za nyama ntoya ubusanzwe abantu bateka. Oya, ntabwo ari zisanzwe. Hano muri Cede Ruhango ikirezi ibijyanye no guteka, ububona ubushobozi cyangwa se n'ubumenyi uzahakura buzagufasha iki? Murakoze. Ubumenyi mpamo nzahakura mfite guhitamo, mba mfite opportunities zigiye zitandukanye. Iya mbere hari ukuba nagenda nkabanza nkashaka capital cyangwa se igishoro gishobora gutuma, gishobora kumfasha kuba nanjye nakwishingira ibyanjye, cyangwa se bikaba byatuma nkorera abandi, byaterwa n'amahitamo yanjye, bikaba byamfasha no nyine no gusangiza bagenzi banjye bakunda uyu mwuga, kuba wenda akazi cyangwa se n'ubundi bumenyi. Nibyo ngibyo murakoze. Maze gukata za nyama zacu no kuzitunganya, turakurikizaho amagi kubanza kuyakubita. Umweru n'umuhondo. Yego, umweru n'umuhondo byose turabikoresha. Hanyuma iyo dusoje turayakubita bisanzwe tukayavanga. Aya magi araza kudufasha iki mu bintu tugiye guteka? Aya magi ikintu cya mbere tugiye kuyafata dusa nk'aba niba nabyita nko kuyasiga ku nyama, kugira ngo tuze kubona uko dusigaho n'aya farini. Ariko ntabwo ari icyo adufasha gusa, kuko n'ubundi urumva amagi nubwo turi bayasigaho bikadufasha kuba twahindura kara cyangwa se isura y'inyama. Urumva n'ubundi muno mu ntungamubiri zayo hari ziyongera kuri wa muntu urafata iyi n'icyo. Yego. Yego, murakoze. Aha ngaha turasoje tutangira, dufate za nyama zacu tugende tuzisiga hano kuri, dusigaho ya magi twamaze gukubita. Mbere yo gusigaho amagi, ya nyundo yo mu gikoni iraje. Ya nyundo ni ikurikiye, tugiye kuzikubita. Yego. Bidufasha iki? Kuzikubita bidufasha gutuma inyama zibatenda cyangwa se zoroha, ku buryo no mu mihire yazo ntabwo zishobora gutinda, ziba zisa nk'iza nyine. Muri make kuziteka ntabwo byadutwara umwanya munini cyane. Yego. Ubuse urabizi mu rugo usanga hari abadafite nk'agakoresho nk'aka ngaka, nta kindi kintu umuntu yakubitisha inyama kuri wa muturage utagafite ikaba yamera nk'uko nawe ugiye kubigenza? Byagorana cyane, byagorana kuba wabona igisubizo cyakoreshwa kitari inyundo. Yego. Kuko mubibona murabona ko inyama yacu kugenda yegerana. Yego. Kubita impande zombi. Yego, kubita impande zombi. Ubona ko ya nyama yacu iroroshye. Yego, isa nk'iyongeye guhura. Ubiraza kudufasha gusigaho ya magi yacu ndetse n'aya farini mu buryo bwiza. Ni nako tubikora no ku zindi. Yego, inyama zacu ubu ngubu tumaze gusoza igikorwa cyo kuzikubita cyangwa se cyo kuzoroshya. Ubu tugiye gukurikiraho kuzisiga ya magi yacu, hanyuma tuze kugira ngo bize kudufasha kuba twasigaho na ya farini. Hanyuma mushiki wacu murumuna mukuru kuri bamwe, ibi bintu akoze nawe wabishobora cyangwa bisaba imbaraga z'abahungu? Oya, nanjye narashobora. Nk'uko mubibona turasigaho amagi yacu impande zombi. Yego. Bisaba ariko kuba wakarabye neza ufite isuku, ubwo ngubwo ni wakarabye inzara ziciye kugira ngo wirinde. Ahangaha turahita dufata, nyuma yo gusigaho aya magi yacu turafata ya farini isizoninze. Gusizoninga kutaba batakibizi ni ugushyiramo urusenda
na numunyu yego nicyo bita twi season kugerageza gusiga neza hose kugira ngo bigufashe ataza gushyira uruhande rumwe cyangwa se kumva harimo ibintu bikocagurika yego hanyuma iyi fari niyo iraza gufasha iki inyama dutetse inyama iraza kuyifu cyase iki gikorwa turi gukora biraza gufasha inyama yacu kuba itacekagurika bitewe n'ubushyuhe bwinshi cyangwa se n'amavuta kugira ngo itacekagurika itandukane ariko ubu gutya biraza kwifasha gukomeza ifite ya forme yacu kugeza igihe yo uyibuze guhira ubwayo hano ko mubona turimo turasigaho bread crumbs cyangwa se umugati useye kugira ngo nawo ufatanye na ya farini kuba iyo byakomeza inyama yacu bikayirinda kuba yakwangirika yego nk'ubu turabisoje tujye gukomeza n'izindi nyama unuvuga ngo none se noneho kore n'iry'umugati yego ifu yayo noneho nzayikure ifu barayigura mu maduka mu ma supermarket ifu y'umugati iraboneka ntabwo wayibura no mu gihe utavuze wenda ngo ugiye kugura iyi ifu y'umugati ushobora gufata umugati wawe usanzwe wa penkupe ukawumisha ubundi ukawurapa ushobora no kurapa rwose bisanzwe ifu nkingi ukayibona nyaboneka ifu y'umugati ntizatume uvuga ngo ntabwo uri buteke inyama nkiyingu kuko ni ibintu byoroshye ibi nibyo dukomeje kugira ngo none za nyama zose twateganyije tuzinyuze aho zigomba kunyura hanyuma ubundi turebe ngo harakurikira hiki nyuma yaho bya bindi byose twakoze ya nyama mwabonye uko yari imeze tukayikubita nyuma yaho tugafata ifarini tukayivanga na black pepper ndetse n'umunyu n'amagi agera kuri abiri ndetse n'ifu y'umugati uku nguku niko bigenze hanyuma nyuma yaha rero hakurikiye hiki murakoze nyuma kiriya gikorwa twari tumaze gukora ikintu tugiye gukurikizaho turafata za nyama zacu twamaze gukotinga iriya procedure twese twakoraga byita gukotinga nyuma yo gukotinga nibwo turibuze gufata ipanu tukabanza tukayipreatinga cyangwa se tukayicamutsa kugira ngo tuze kubona uko dushyiramo amavuta tuze ku deep frying deep fry ni uburyo bwo guteka dukoresha mu buryo bwa bwo nkakora abateka ifiriti muri make bakoresheje amavuta menshi bigasa nk'ibirengerwa niyo bita deep fry yego murakoze okay murakoze cyane ubu noneho twerekeje ku muriro turebe ngo ese ibi bintu basizeho ntago biri bugere mu mavuta ngo kimwe kigikwa kikindu kwacyo yanyamisigara ukwayo ikiganiro nimenya guteka ni ikiganiro mukurikira buri kuwa mbere no kuwa gatanu saa 9 z'amanywa ndetse no ku cyumweru saa 12 z'umugoroba kuri BTN TV hanyuma nk'ibisanzwe rero tuba turi kumwe na sauce tomate yitwa sawa ni sauce tomate ushyira mu biryo ibyo ari byo byose no kuvuga ngo niba ugiye guteka imvange shyiramo sauce tomate ya sawa niba ugiye guteka inyama niba ugiye guteka ibishyimbo indyo iyo ari yo yose ukeneye ko ibiryo byawe biryoha bigahumura bigasa neza koresha iyi sauce tomate ya sawa na magarama 70 ni sauce tomate nyinshi itubuka no kuvuga ngo ni sauce tomate ijana ku ijana n'inyanya ifite umwimerere ntago harimo bya biproduits chimiques bagenda bongeramo niyo mpamvu nagushishikariza ngo niba ukunda ikiganiro menya guteka ukabukunda guteka ibintu biryoshye koresha iyi sauce tomate ya sawa ubundi uzadushimira nyuma reka dukomeze ikiganiro njye aho mba ndi hose mba ndi kumwe n'iyi sauce tomate ya sawa aha ngaha tugiye ku deep frying za nyama zacu impamvu nshyize kuri iyi rushe bidufasha kuba wakirinda ko buto ishobora kugutarukira cyangwa se amavuta na ba bantu bajyaga bagira ubwo bati ndapfenda hiye akirukanka ukoresheje rushe ndabona byabasaba birasaba kuko hari igihe ushyiramo n'intoki urumva wirinda ko intoki zishya ukasa nk'uyijugunyamo ugasanga nyine biteje accident kandi nyine accident tuba tugomba kwirinda mu gikoni mu byo dukora byose yego turafata n'indi nayo tuyishyireho ntabwo ziri bufatane oya ntabwo ziri bufatane kubera ko ya coating twakoze n'ubwiri izirinda kuba zacika zikaba damaged no kuba ubwawe zafata ntabwo ziri bufatane kuko harimo ya bread crumbs amagi ndetse n'ifarini so urumva rero ko wazishyiramo zose zingana ntabwo zishobora gufatana yego
hanyuma turaza gutegereza iminota ingahe rero cyangwa se turaza guhindura wowe tubwire noneho ngo nyuma yo gushyira muri aya mavuta biragenda bite eh murakoze turaza gutegerezaho nk'iminota nk'icumi icumi kuri makumyabiri ariko iyo iminota icumi igeze nibwo ugerageza guhindura kugira ngo zitaza kuba zababuka cyangwa se zigatangira gushirira kuko hari ukuntu zikoze zafashe mu ndiba y'ipano ariko iyo zibaye hafi ukomeza kugenda uhindura bikagenda neza ariko ntabwo birenze iminota mirongo itatu aha hanyuma niba urimo urateka indyo nk'iyi ngiyi ni ku muriro muke mwinshi uringane umuriro ungana gute murakoze ari umuriro twita media mu bundi ni umuriro ubona ko uringaniye ariko ntabwo igihe cyose ari ugukoresha kuko biterwa n'indyo uri gutegura uburyo inganamo kuko ahanini biba bishingiye ku mavuta uri gukoresha iyo ukoresheje amavuta make ushyiraho umuriro ubona nyine uri hasi y'ayo mavuta kuko ushobora gushyiraho amavuta make ugashyiraho umuriro mwinshi bikaza gutuma ayo mavuta asa nk'akama bigashirira urumva nyine bisaba gukoresha amavuta agereranyije nyine yego hanyuma kuri wa wundi uri gukura iki kiganiro menya guteka akabona indyo nk'iyi ngiyi wamukonseya cyangwa se wamubwira yuko iyi ndyo ari ryari biba byiza kuyifata urumva abantu barya mu gitondo barya saa sita barya nijoro ni ryari wabwira umuntu ko yaryira ifunguro cyangwa isaha yose umuntu yarirya murakoze ubundi wa mugani uko tubizi hari amafunguro aba agenewe gufata muri breakfast afatwa nka lunch cyangwa se dinner ariko mu by'ukuri ifunguro iryo cyose washatse warifata biba ari breakfast ugiye mu kazi se muri lunch cyangwa se na dinner igihe cyose iyo wabishakiye warifata kuko ni udukurikije intungamubiri tuba twashyizemo ni ibintu tuba dukeneye mu buzima bwacu busanzwe wafata nk'amagi afite intungamubiri ndetse ya farini se bwa mugati byose muri make urumva iyo bihuje bibyara ikintu cyiza cyane ku mubiri wa muntu burya nubwiriya nyama turi kuyitaho twayihaye care ariko ntabwo turi buze kuyirya iri yonyine hano noneho ko mbona isafuriya nkabona ibirayi bimeze bite turabirya bimeze bite hano iranyama ntabwo turi buyirye yonyine hari ibirayi murabibona tugiye kubikorera icyo bita gupocinga umuntu utazi gupocinga ni nko kubitogosa ariko ntibishye cyane bigashya nko ku rugero rwa 82 ku ijana niturangiza murabibona ko bidakase turahita tubifata tubikatemo wedge ni ukubikatamo kane niturangiza tubikarange mu mavuta yitwa olive oil murayabona ahangaha niyo mavuta turi bukoreshe turabitogosa biri mu munyu bitari mu munyu biraba biri mu munyu yego aha ubu noneho reka twerekeze nta kibazo wagenda ukabitogosa reka twerekeze ku muriro dutogose bino birayi urumva nyine ntabwo biri buze gushya cyane kuko biraza kujya no mu mavuta uramutse ubitetse bigashya cyane mu mavuta byaza kuba bitameze neza ikiganiro nimenya guteka nimugiye kure ngo muze kubasha kumbenya ngo ese biraza kurangira bimeze gute nge mfite amatsiko ndaza kubabwira ahantu mbategeye aba banyeshuri nibanyemeza ndabivuga ariko nibatanyemeza ndabashyira hanze sibyo mukurikira ikiganiro nyuma yaho twari dutegereje ko ya nyama ishya ndetse na bya birayi twatogosheje nabyo bimara kuboneka reka tube dukata ndabona hano hari inyanya izi zo ziradufasha iki izi nyanya ziradufasha ku dressinga ariko turabanza tuzikate wedge wedge nkuko nabibabwiye ni ugukatamo kane twarangiza niturangiza kuzikata turazisotinga mu mavuta nyine turazikaranga mu tuvuta duke ubundi tuzikoreshe muri dressing aha wazikata noneho tukareba ubwo buryo ugiye gukoresha ese wari wakaranga inyanya wowe ngo urebe
hano baraje bakwereke kubera iki se ubundi uhisemo kuzikaranga unizize zimeze nk'ibisanzwe cyangwa se ari mbizi uzikora uko bishatse washatse wazikora ari mbisi washatse wazikaranga njye nyine nabishatse kuzikaranga kugira ngo umubone ko nabyo bibaho nabyo bishoboka aha no kuvuga ngo turakatamo kane kane kabaye ubundi turangiza twashye ku isahani yacu nuvuga ngo turazikaranga n'izo mbuto zirimo nuvuga ngo turakoresha inyanya ebyiri gusa turangiza tukaranga nkuko mubibona hano dufite breba breba tugiye kuyikoresha tukaranga inyanya zacu turashyiramo breba dukoresheje breba kugira ngo dukarange inyanya zacu reka ikabanza ikayenga ko iyo breba itari ku muriro ibisa nkifashe noneho uyishyira ku muriro ikasa nk'ibarikide ikasa nk'amazi nk'ubuto ubundi twarangiza nturangiza turashyiramo inyanya zacu tumaze gushyiramo inyanya zacu turakaranga kugeza igihe ziri buhire tugenda tuvanga gake gake nk'uko murimo kubibona ni ukuvanga gake gake duhindura kugira ngo n'urundi ruhande rubashe gushya iminota mike ubungubu twashatse twazikuraho kuko ntabwo dutegereza ko bishya cyane byacu byamaze kuboneka twamaze kubikata noneho twafashe ipano yacu dushyiramo olive oil urebe kigiye gukurikiraho tugiye gushyiramo ibirayi byacu kugira ngo tubyongerere uburyohe niko nabyita gushyiramo amavuta biratuma ibirayi byacu birushaho kuryoha abantu bakunda amavuta cyane nabo iyi resipi izabaryohera muzabigerageze yabasaba kuri bo kuvuga ngo si amavuta menshi nka yayandi y'ifiriti oya ni make kuko ibirayi urumva tuba twabanje kubitogosa ntibishye cyane ariko nanone ntabwo biba akiri bibisi nk'iby'ifiriti nta nubwo tubitinzamo ni akanya gato ukanya gato bikaba bihiye kuko n'ubundi biba bisa n'ibihiye noneho bise binahumura birahumura nk'uko
nkuko mubibona inyama yacu cyangwa se indyo yacu yatunganye ubu ngubu dukurikijeho kubanza kuzikata kugira ngo byorohere umukiriya mu gihe agiye gutangira kuryoherwa n'amafunguro ye yego kandi kandi kuzikata gutyo bidufasha kuba bya attractinga umukiriya kuryo buryo heri ijisho kandi babe binafite smell nziza Ikiganiro nimenya guteka twaye turi muri lycée de Ruhango ikirezi ariko nago turagenda kuko nago dushobora gukora ikosa ryo kugenda tudatestinze ibintu twateze ngo twumve niba kuko biryoshye ku buryo nkubwira ngo nawe ushobora kuba wabiteka ariko nabanje kumva koko niba biryoshye reka babishyire ku isahane hanyuma turebe ngo biraza kuba bisa gute kuko burya ibiryo amaso niyo yambira rya niba ubonye ibiryo ukabona nago biri gusa neza rwose aho ngaho ba wakisha ariko ubonye ibiryo byibura bisa neza ushobora kuvuga ati ah ibiryo reka mbyatake numve n'uburyo no mukanwa bimeze reka babishyire ku isahane neza ubundi ndagaruka nanjye nestinga numva niba koko biryoshye ikiganiro nimenya guteka tuba turi kumwe na sauce tomate ya sawa byonyine izina urabyumva ko ibintu biba bimeze sawa sawa sauce tomate nziza n'umwimerere ijana ku ijana n'inyanya iratubuka ikaba ari sauce tomate ituma ibiryo byawe bisa neza wa mutuku mbese w'umwimerere za nyanya uzisanga muri sauce tomate ya sawa kandi ku mafaranga make cyane niba rero ushaka kurangura cyangwa se kuba wagura iyi sauce tomate ya sawa no kuri detaye ushobora guhamagara nimero 07 8 63 66 216 16 reka ngusubiriremo ni 07 8 63 66 216 16 ubundi mu mabotike yose mu gihugu wahasanga iyi sauce tomate ya sawa Ibyo kurya bitekeshe sauce tomate ya sawa bibari sawa sawa kabisa sauce tomate ya sawa iratubuka igatuma ibyo kurya biryoha iyi sauce tomate y'umwimerere w'inyanyije na kwijana iraboneka mu Rwanda hose kandi ku giciro gihiga izindi zose ku buryohe budasanzwe yibarize muri botiki kwegereye no muri supermarket kubifuza kwirangura wahamagara kuri 07 8 68 16 62 62 16 sauce tomate ya sawa ni sawa sawa kabisa twatangiranye gutegura indyo yacu reka mbibutse ko ari muri Cedrang Kirezi nge mwaba nyine twa ndahiro gisa Franca na mugenzi wanje mugenzi wa Yesu Miriam tukaba twiga muri Evo 5 muri Evo 4 cyangwa se muri Senior 5 tukaba twateguye recipe yitwa beef escalope yiganjemo inyama ibirayi inyanya ndetse n'ifarini nkuko twagiye tubibereka mu ntangiro ahanga rero turabashimira cyane ikindi kandi turashishikariza abanyeshuri bose cyangwa se abantu biga muri Orevo niko nabyita bifuza kwiga ibijyanye na hospitality and tourism cyane cyane muri FBO cyangwa se muri food and beverage operation ndetse no muri service ikindi kigo mushobora kugana kikabafasha ni muri Cedrang Kirezi giherereye mu Ruhango murakoze ikindi kandi turashishikariza n'ababyeyi bagihitiramo abana babo ibyo kwiga turagira ngo tubabwire ngo mureke abana banyu bihitire ibyo biga kuko ntago ari mwe bumubagenera hazaza habo ahubwo mubohe uburenganzira bwo kwiga ibyo bifuza mubaterenga mu bitugu kuko natwe ibi byose bizatugira umumaro kandi turabyizeye ikindi kandi ntago ibintu byo guteka ari iby'abakobwa gusa ahubwo ni ibya buri muntu wese ukurikije amahitamo ku bahungu n'abakobwa murakoze cyane aha ha amasaha yo kurya arageze njyewe nategereje ya minota yose ikiganiro twagikoze ndihangana nta mazi nanywe ntabwo na fifise ngo iyo ukoze mu biryo batararangiza guteka ni ukujabura ni ugufifita ibyo byose nabyirinze kugira ngo ya ndyo yacu nishya mbe mfite apeti nta kintu na kimwe kigeze kijya mu nda yanjye first of all birasa neza ubu koko ntimubibona birasa neza biteguye neza ikindi bifite amabara arenga ane ni ukuvuga ngo niba harimo icyatsi hakabamo brown hakabamo umutuku hakabamo mana yanjye
noneho akabamo n'inyama nta kuntu bitanjohera ubu rero reka nesting mere ku runyanya mere ku kirayi cyangwa ku nyama kera abantu bajyaga bavuga ngo inyama ndaza kwisorezaho ariko twaje gusanga ari ijya abashyitsi baza ugasanga inyama yawe barayiriye reka mere ku nyama numve ngo imeze gute cyambere cyo iroroshye rwose nagingoye ikindi bayikasemo duce biroroshye cyane ku muntu ugiye kurya afite inzara nkanjye ngira bon appétit nyama iraryoshye taranakocagurika cyashyushye ahera cyahiye n'urunyanya narwo barukaranze rwahiye neza ntabwo ari rubisi b'abantu badakunda salade cyangwa badakunda ibintu bibisi urunyanya ry'urunyuza mu mavuta bihite birangira reka nkomeze njyewe njye oya kansoza ikiganiro iyi ni indambi ibiryo biraryoshye reka nsoza ikiganiro mbabwira ngo nawe wabitegura inyama iraryoshye nta munyu mwinshi urimo urumva ko nyine bifite umwimerere ngo amaratamiye byinshi ntago mwandenganya ikiganiro nimenya guteka tugisoreje aha naho ubutaha nakagaruka kandi byanze gushira ego kuwa mbere kuwa gatanu ni saa cyenda z'amanywa hanyuma ku cyumweru ni saa kumi n'ebyiri z'umugoroba twari muri sede Ruhango Ikirezi ikindi twari kumwe na sositomate ya sawa ni sositomate ushyira mu biryo bigahumura bigasa neza bikaryoha ikindi kandi kiba gifite umwimerere ni ya sositomate ushyira mu biryo ibyo ari byo byose ibyo ari ibishyimbo bikaba inyama naho ubutaha nge nitwa umufasha Fabiola bye.